harimo amapine iranagi. Harimo na douche na toilette muri parafo. No. Ibyo byose sabyibumbiye muri iyo nzu yawe. Birimo rwose kandi haba n'umutekano. Ugize ngo iti. Bambwiye ko hano hari inzu ikodeshwa, iyo nzu yabihari? Irahari. Iyo nzu se ihagaze ite, mbese cyangwa igiciro cyayo ni angahe? Irahari ariko ikodesha 2,000,000. Ntebe se, sujya kubera umupanga yanjye se. Umva, numvise turi buze guhuza wowe. Ngereza. Ahubwo se wambwira ibintu biri muri iyo nzu, kuko iyo nzu numvise ihenze. Nese mabuja iyo nzimeze ite mukodesha 1,000,000. Ni chambrette. Chambrette? Ikuri 1,000,000 ikodeshwa 1,000,000. Yego nde nate ikodesha 1,000,000. Okay, ngaho mbira kiza kayo cyangwa umbira ibiyirimo imbere. Aho ifi? Hadi mama pine iranagi. Kokos. Harimo na douche na toilette muri parafo. Ibyo byose sabyibumbiye muri iyo nzu yawe. Birimo rwose kandi haba n'umutekano. Iyo nzu yawe numvise irimo umutekano uko ubimbwiye. Ariko icyitonderwa ni uko ibyo umbwiye byose ndibuze kubisangamo. Ibirimo wigira ubwoba birimo. None se mabuja kuko uka kanya ubaye mabuja. Amafaranga umuntu yagusigira cyangwa yajyana kuri resebusi cyangwa tuyohereza kuri telefone yawe. Utarama amafaranga se umvishije kondisiyo tugenderaho. Ntabwo nazumvise ahubwo mwazimbwira ahubwo. Kondisiyo zitemewe. Naguteka inyama natese ibishyimbo. Nakurya voka natariye. Kandi inzu yanjye imeze n'umwana. Ni ukuyaza mu gitondo. Kandi rero n'amabati uzaza uyoye. Nimba ufite flat utahe. Kandi amabati nazaza ejo imvura yaguye. Uzaza ubimbaza. Uzaza uyapfukisha.